bakurikije amateka ari kugendagenda muri ADPR, bagakurikiza umwuka uri kugendagenda muri ADPR, bagakurikiza imvugo ziri muri ADPR, bashake bicecekere kandi batuze, ni ibyahanuwe biri kudusohoreraho. Ko bavuga ngo ntago nagomba kubivuga, ko sigaye numva noneho ibyo ntari kuvuga, ahubwo muri bo barivuyemo bakavuga n'ibyo abantu batari bazi. Ndibuka baravugaga ngo muri ADPR ngo umuriro ngo ugiye kwaka, Sibomana ari guteragurana amagambo na Karuranga. Kuko hari icyo nari mbiziho, nagize umwaga n'ifuhe, ndavuga interero w'Imana we, nyemerera uyu muntu musobanurire ubutumwa n'ubundi wari wampaye. Imana ibabajwe nuko hari abantu, kuko numvaga nimbivuga naringira ubuntu bwo kubibwira uwo mu nzego zo hejuru, nkumva yuko n'ubundi ategeka abo mu nzego zo hasi. Ndangire ndavuga nubwo niba naneye n'umuvugizi, niwe ndayaba ari Imana hari yaba yanzaniye, ntereka byose mbimubwire. Niba icyo gihe barasabaga ubushobozi, barasabaga umuntu ubushobozi bumurenze, yari kujya agurisha ibyiwe, akagurisha imirima yiwe, akagurisha ubutunzi bwiwe, yari kubigenza ati. Icyo cyo kuba ngo bategekesheje intama igitugu, ngewe narabyiboneye. Nibwo nagiye kubona mbona abantu bari gukoropesha amata bashishikaye, banezerewe, bishimye. Noneho ndavuga nti ko Mana we, nibingibi ni ibiki? Numva ijwi rivuga ngo wowe ibyo ubona, ngo wowe uri kubona ari ibiki? Ntisibuko ko habuza abayanywa. Ijwi rirambwira ngo ibyo ubona bikubabaje, niko mbabajwe n'indushyi, ipfubyi n'abapfakazi barenganiye mu itorero. Wa mugani ubundi niki gitera abapasiteri kudafasha abakene, ko atari umutungo wanyu mukoramo. Kuri ubundi ari umutungo w'itorero. Ariko benshi barabihimye, nta turusha ko abakene tukiba mu nsengero nyinshi. Ni keshi hari ibintu biba Imana iri kureba, irahiherereye, bikayibabaza, bikanayita n'agahinda, ariko y'ubwayo ntagiza komeza kurebera. Umukora hamagara, uwumva ijwi rye wese niyitabe. Tunezerwe twishime, tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Ubugingo bwacu burya bukoresheje amaso, burya bukoresheje amatwi, burya bukoresheje intoki, ibyo dukorakora naho tugenda, ibyo bintu byose bitunga ubugingo. None mpamvu dukwiriye kujya twitondera ibyo tureba, ibyo twumva, ibyo tuvuga, ibyo bintu byose bitunga ubugingo, kandi bishobora kwinjira ari uburozi, ugasanga umuntu mu bugingo yarahumanye kubera amagambo y'abantu yumva, kubera amafoto cyangwa amavideo areba. Ujye urinda ubugingo bwawe mu gihe igifu cyawe cyo kigaburirwa n'akanwa, ariko ubugingo bwo bugaburirwa n'ibindi byinshi. Nitusogize Pamphile ngize umugisha udasanzwe, kuko niba Imana iduhaye n'umunsi wo kubaho, ni kimwe cyo gushimira Imana. Ariko kandi nibo nagiye ukava Kigali ukazamuka ukagera aho u Rwanda rurangirira, kuko ubu tuvugana twicaye ku mupaka wa Gatuna, aho u Rwanda na Uganda bihurira. Ni ikintu kidasanzwe. Ndi kumwe n'uyu mubyeyi, si ubwa mbere atambutse kuri Beura, ariko kandi yaramaze igihe twarekanaga hari umwaka ushize niba nibuka neza. Nagira ngo tugakanye dusuhuze unatwibwire, hanyuma tuze kuganira tuziranye. Ni karibu. Haleluya, haleluya bwoko bw'Imana. Amen. Yesu aduhana umugisha. Nitwa Nyirasabimana Vestina. Imana ishimwe ko yatwongera iminsi yo kubaho. Nukuri nanjye ubwo ngubwo duherukana koko nkuko umunyamakuru yabivuze umwaka ushize, bibaye ngombwa ko nongera kugaruka. Yesu aduhana umugisha, Imana igire neza. Yego, abantu benshi giye tuvugana bakurikiye ikiganiro cyawe bazi ko ngo uri umugore w'igiharamagara, uri umugore uvuga amagambo akomeye Imana ikoresha kandi gatuma ibintu bikomeye mu buzima busanzwe. Nabwo ntabwo bugira, cyangwa uri umunyamahane, bimeze gute kugira ngo Imana ibe yayitoranya umuntu imutuma ibintu bikomeye? Ubanza hari wenda nabo bakomeye. Nk'ubu ngewe icyambere cyo kinteye kongera kugaruka kuba igiharamagara, si uko umuntu wenda aba agira amahane. Kuba igiharamagara si uko umuntu aba ashiritse ubwoba, cyangwa nta soni,
kuba umuntu wenda yaba byitwa ngo igiharamagara si ugushira isoni, nta nubwo ari n'amahane, nta nubwo ari no gushyomoka. Muri make ikintu gitera umuntu kuba igiharamagara nk'iyi saha ngeze ahangaha, nge mpaje kugira ngo ibintu nagiye nzinzika mbive imuzi. Hari ikintu Imana yankoreye namwe nkibabwiye mwakumva ko ari ikintu utabona uko wagitangira ikiguzi, ku buryo byatumye nyine ushira ubwoba. Bimwe by'Imana abwiraga Yeremiya ngo ndagukomeje, nawe Imana ikagukomeza. Nyemerera mbanze nsenge, hanyuma noneho tugaruke ngo hakanya utuganirire ko umwuka yabishyize ku mutima wawe. Hanyuma nsabe n'umuntu wese udukurikiye, niba ukurikira iki kiganiro bishoboka ko wahombeka amaso ugasenga, kuko ni byiza ko dusenga duhumirije. Ntabwo ari itegeko ry'Imana, ariko yaba discipline nziza ituma kuko ubugingo bwacu bw'imbere nababwiye ko bugaburirwa n'ibyo tubona, ibyo twumva, ibyo tuvuga, aho tugenda n'ibyo dukora. Rero iyo uhumirije bituma ubugingo bwawe burushaho guturiza Imana, kuko ubutari bubone. Nk'ubu ahantu twicaye turi hanze, ntahumirije mu kanya nshobora kugira ibintu mbona bindangaza, ariko iyo mpumirije umutima wanjye uratuza, ndetse nasa nk'uvuga ko ari nabyo ahanini Yesu yavugaga, avuga ngo nujya gusenga ujye ukinga. Rero mureke dukinge amatwi, dukinge kugira ngo imitima yacu ihugukire iby'ijuru. Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye, urero urakiranuka ibihe byose, ntuhinduka, uri mwiza kandi ubereye mwiza, gutegereza bose n'ubugingo bwawe gushaka. Urukundo rwawe ntago twaruvuga ngo tururangize, kuko ni rwo rutumye uyu mwanya dukora iki kiganiro. Nuko udukunda bigatuma tugira icyizere, ukadutuma, kandi nuko ukunda umugeni wawe ahari hose mu bihari gucamo, yaba uri mu byishimo n'ibirori, yaba uri mu gahinda n'umubabaro, abo bose ubakunda kimwe, kandi niyo mpamvu uhagurutsa abantu hirya no hino kugira ngo umugeni urusheho kwezwa rwose. Ndabizi uzamwishyira adafite ikizinga cyangwa umunkanyari. Hari ibintu tubaho mu buzima bwacu bwa buri munsi tuzi neza ko Imana bivuga ko ari bizinga ku myambaro, ariko kandi hari n'ibindi bintu biza bikamera nk'iminkanyari ku myambaro, ku buryo byagora umuntu udashaka kubyitaho kumva ko ibyo nabyo byamubuza kujya mu ijuru. Ariko ndakwinginze muri iki kiganiro dukoreshe, uvugire mu kanwa kacu kugira ngo udukurikiye arushaho kunguka kumenya Imana. Mbisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Ni karibu. Kuba baravuze ndi igiharamagara si ugushira isoni, nta nubwo ari no gushyomoka, nta nubwo ari no kugira ubwenge bwinshi, turabaswa pe. Ariko mu by'ukuri ngewe ikintu cyongeye gutuma ngaruka, nta nubwo nagakwiye kuba nakongera kugira ikintu navuga ku byo natambukije, ariko Imana yangaye yuko nagiye mbica hejuru kandi nkagenda mbitaruka. Muri iyi minsi nahuye n'ikibazo, reba nawe wacitse amaboko yombi n'akaguru, wasigara umeze ute? Nge n'uwo muntu sindanamubona. Niyo mpamvu nge byanteye impungenge, ndavuga inti wa Mana we, mbabarira ungirire neza, dore ko wavuze ko utazumva amasengesho y'amatakirangoye, kandi si n'ubwa mbere yari imbwiye yuko ngomba kuyikorera hakiri ku manywa, ari igihe bugiye kwira umuntu atakibasha gukora. Iramutse igerekwa irinzaniye, nge narabyutse byari imbona nkubone, ndambuye akaboko biranga. Nari mbyutse ngiye guteka, ngiye guhina intoki biranga. Ndangije ndavuga inti si wa Mana we, kuko ubu ngiye kuba nk'amarobo numva bavuga ngo habaho ngo amarobo ngo adakora atagira ubuhemu, ndahagarara nk'igishushanyo. Numva ijwi rivuga ngo haguruka unkorere kandi umvugire. Ndibuka ku bantu bareba, hari ifoto iri kuri nomero za telefone 07 iriya iba kuri WhatsApp. Ndiho hariho n'akana, ako kana niko mperuka kubyara, ariko nakabyaye ndibuka mbere gatoya Imana yari yambwiye ngo nintayivugira ngo nyikorere nzayikora ndi ikimuga. Ubwo bumuga bwangezeho ntaho ntivuje, ndangije bagese hashika babonayo amafoto bacishije mu cyuma, babura uburwayi, nivuje hose babura uburwayi, nandetse nanicishije no mu cyuma indera babura uburwayi kubw'umunyafu w'Imana. Icyo gihe umunyafu w'Imana wari waguteye ibihe bibazo mu mubiri? Ngewe icyo gihe Imana yari yambwiye kuyitumikira nihugiraho. Yarakubwiye ibikize? Ni bwa butumwa natambukije umwaka ushize. Burya wabuzanye wari waranze kugenda? Nari naranze kugenda oya, icyo gihe
nabuzanye n'ubundi nari ngabwe nyivugira ahubwo byabaye ngombwa wenda ngo byumvikane ku isi hose. Yego, ariko mbere y'utangiye kubuvuga yarabugutumye ubanza kwanga. Mbere ntangira kubuvuga nari nabaye nka Yona, naragendaga nkavuga nka hariya nkongera nkicecekera, nakumva hari umuhanuzi uvuze ati nyamuneka kutavugira Imana umwana w'umuntu kagutuma ukamutumikira, Imana kuki igutuma ntuyitumikire. Ndanyu narangiza nkongera nkahaguruka nkajya nko ku yindi paruwasi, nandetse kugeza ubwo bagiye no mu ntoza mu Rurembo hari Musanze niho twakoraga za rekomandasiyo, baduhaga rekomandasiyo y'amezi 3 yarangira bakongera bakampa rekomandasiyo y'amezi 3. Bari barampaye akarere ka Musanze n'akarere ka Nyagatare n'akabugesera. Ariko muri aho hose ndumva naragiye nk'ahantu hageze muri hane kubera iki kutahamenya no kuvuga ngo mbese ndagenda mbaza ngo iki. Ariko noneho by'imbikimara kugenda gutyo nibwo nyuma yaho uburwayi nafashwe. Kuri urwaye iki wajyaga kwivuza uvuga ko urwaye iki? Ngewe muri make nararibwaga, icyo nivuzaga barakibonaga ahubwo bagashaka ikibitera bakakibura. Ngewe nari ndwaye indwara yo kuva, nkajya kwa muganga bikanga, nkajya muri farumasi bikanga, nkajya mu buvuzi bikanga, abantu bakamba ubwo bari basigaje kumpa ntoza transfert nkajya Faisal, bambwiraga yuko umuti nta kindi ari ukuzakuramo nyababyeyi. Ndangije rero umuntu araza arambwira ngo Imana iramubwiye ngo ninkora amasengesho y'iminsi 2 ninyarangiza naturempereye ku kantu kose gashoboka kabaho. Ndajya mu mabwiro wari gusanga ndi kwaturira aho hantu, byari kujya ngendera kure. Natuye icyaha icyari cyo cyose ntazi niyo cyerekeye mvuga ino wenda cyaba ari cyo mu magambo, mu bitekerezo, mu kuba nararebye wenda nkabyibazaho ibintu nk'ibyo. Natuye ibintu byose, ibyaha byose bibaho. Ndangije ndagenda njya kwaturira umukozi w'Imana, ijwi ry'Imana riramanuka riravuga ngo urakoze kuba ugiye kumvugira, wari ugiye kunkorera uri ikimuga. Mu byukuri mu byaha watuye wavugaga ati wenda kitabari iki. Umva nge numvaga byanga bikunda yuko ubwo burwayi niba bari kumvura imiti ntigire ikimara, niba bari no kusuzuma bakabura uburwayi, nkavuga ni noneho byanga bikunda ubwo ngubwo Imana ni nanyura incyure niyejeje mbese neza ku gato na kanini mu bintu byose nabaga ndi kuvuga Imana wenda warabe bubonye muri ubu buryo bunubu navuze ibibaho nibitabaho mbese muri make byanzagamo by'ibyaha byose bibaho ku isi narabivuze udashingiye ku byo wakoze cyangwa utakoze. Kuko numvaga yuko ndi imbere y'Imana n'uwo mukozi w'Imana naturiraga navuga nti wamuganije y'Imana niba ari umuririmbyi ngo waseka suzuguye ngo yabakusunikiraho. Ubwo ngewe numvaga nashaka seke nashaka avuga ati mbega umugore wenda w'umurozi, mbega umugore w'umusambanyi, mbega umugore w'umujura, numvaga ibyaravuga byose. Ikingenza ari uko shaka kugira ngo nge n'Imana tugirane imishyikirano. Rangije rero Imana ingirira neza, ijwi ry'Imana riramanuka ngo urakoze kuba ugiye kumvugira, urabukoze kuba uhaguruza ukabigiye kumvugira, wari ugiye kuzankorera uri ikimuga. Hanyuma ukiruti ngewe nagiye abayobozi Imana yakoreshejemo Imana ibaha umugisha Mana we nukureka nkubwire iyo abari kwa kundi bavuga ngo cyagiye najya kwakaza rekomandasiyo wenda imusanze byari kungora, ariko naragiye ntekerereza umuyobozi aravuga ati rero nubwo ngiye kuguha rekomandasiyo ijya mu rundi Rurembo ntabwo mbyemerewe, nubwo ngiye kwizirikaho igisasu ariko byanga bikunda ntabwo mbyemerewe. Icyo gihe rero Imana yari yambwiye ngo nzayikorere mu gihe kinkwiriye n'ikitankwiriye. Ndahangije rero nibwo namubazaga nti se igihe kinkwiriye n'ikitankwiriye nge ntabwo nanagisobanukiwe. Aravuga ngo waba waburaye, waba urwaye, waba ufite inzara, waba ufite ibibazo bimeze bite, nta mpamvu nimwe yuko utayivugira. Ndibuka icyo gihe bampaye rekomandasiyo batimara kuyimpa, ngeze mu nzira ndavunika, nishaka pomade ku mugoroba nza kuyikandisha, ariko bukeye ntero akaguru biranga. Ariko kuko nafite rekomandasiyo byanga bikunda ngomba kugenda, nuko ubwo ngubwo byabaye ngombwa hano agomba gukoresha amaguru, nakombye kubakoresha ntanze amafaranga nkajya ntega za moto. Ngezeyo rero mu buzima ntago wambaza ngo wakize uri kugenda, wakize se ugezeyo, wakize se uri kugaruka. Mu byukuri nge naherutse njya kwa rekomandasiyo icyo cyago ndi kumwe nacyo ntabwo igihe cyakiriye ntabwo nkizi.
nyamara ibitaro byose na CHK byarabuze igisubizo. Ubwo nyuma yaho rero ndatekereza ngo uwo mwana nababwiye barareba ku ntuza kuri yo aho ngaho kuri WhatsApp. Uwo mwana nge ndibaza ndanamukunda cyane nimbeshye ngo abana bose nyine turabakunda ariko bujya akana kabucura bujya cyane cyane kararyoha. Buriya nge ndatekereza ngo iyo nyababyeyi baza kuyikuramo nge ntekereje uko njya numva babivuga sinzi niba hari umuntu ushaka kuba yabyara adafite nyababyeyi. Uko byakunda kereka iby'Imana ariko ubusanzwe nyine no nyababyeyi kariyo yakira umwana. Imana yarahabaye rero ubwo icyo gihe naragenda yivugira icyo gihe naragenda yikorera nandetse nyuma yaho ubwo nibwo natambukanaga ubutumwa bavuga ngo ntabwo ari ukure kubivuga shingiye rero kubyo bavugaga nge ndabaza ngo ko bavuga ngo ntabwo nagomba kubivuga ko sigaye numva noneho ibyo ntari kuvuga ahubwo muri bo barivuyemo bakavuga n'ibyo abantu batari bazi bo ko batabigize ibanga ngo babihishire bye kumenyekana. None ubwo ngubwo rero ntumva noneho ahubwo ibyo nagiye mvuga ahubwo bo bacukumbuye n'ibyo noneho ntanavuze. Ndavuga nti none siyo nza kubiceceka ko bigiye ku karubanda ari nacyo gihe Imana yavugaga yuko ibitari kuvugirwa ku ruhimbi igiye gukoresha abasaza atarukara abasazi kabagira ibiharamagara bakabivuga hose. Nukuri zicano cyakora Imana iziha umugisha kandi komeze zishyigikire. Yajya ivuga ngo muzamvugira ngo mugeze no kumpera zisi. Havuga inti ubungubu impamvu mvuga yuko izicano ari Imana yazishyizeho nuko byanga bikuna nk'ubungubu nubwo bampa kuvugira muri paruwasi cyangwa nk'ubu bari barampaye recommandation yo kuzenguruka igihugu. Ariko ndatekereza yuko nubwo nari kukizenguruka byari kumva bakeya kuruta abari kubyumva ubungubu. Niyo mpamvu mvuga nti rero bujya Imana ibifite umugambi. Kubw'uno munsi rero bwo mpagurutse aka kaboko n'aka ngaka n'aka kaguru byabaye ibinya birangije guhina biranga. Tekeza kuba naragiye no kwa muganga natanga k'umugabo kwa muganga hariya kwa ibyumba mu bitaro by'ibyumba ugiyemo wasanga barafashe ibizamini indwara barayibuze. Noneho baravuga ati genda nihashira ukwezi uzagaruke tuguhe transferi turebe ibindi bizamini. Nibwo nari njyamye mu gitondo mu kubyuka ngiye kugira ngo njye guteka mbyutse fashe intuza ngo intoki zihine zanga guhinika. None ubwo nibwo nagiye mu ntuza ahantu muri privé twari twegeranye nibwo nagiye kwivuza kwa kundi bahambira umugozi imwe nahangaha kugira ngo bafate amaraso yo mu mutsi barambwira ati hina ikiganza kugihina biranga. None ubwo ngubwo akangaka ntago kari kagafashwe cyane niko babashe guhambira ndahina bafata amaraso barangije uburwayi barabubura. Navuga ni subu koko mu byukuri komba ndi kumva mbabara kandi nkaba mbona ndi guhina bikanga guhinika nkaba numva ntuza umubiri wapfuye ari akaboko kapfuye ari akandi kapfuye ari intuza ari nakaguru kapfuye. Ibi ngibi byaba ari ibikiko kuburwayi ko ntigeze mbubona. Nyinjoro njyamye nibwo nabwiwe ngo ariko ko nakubwiye kunkorera hakiri kumanywa ari igihe bugiye kwira utakibasha gukora. Ubu ngubu waramukuhuye n'ikibazo wakwibutsa Imana iki? Ndangije ndatekereza neko sa mugani nk'aya maboko yombi bibaye ngombwa yuko bayacaho naka kaguru bakagaca. Ubu si umuntu yagendesha akaguru kamwe. Njyewe nta nubwo mu bantu bose nabonye bamugaye nta nuwo nigeze mbona umeze gutyo yaba ari no kuri ntuza kuri itangazamakuru nta foto y'umuntu naye nabona wacitse amaboko yombi n'akaguru. Wenda yacikaga amaguru yombi agasigarana amaboko agacika amaboko yombi agasigarana amaguru ariko sinigeze mbona umuntu ucika amaboko abiri n'akaguru. Ndangije ndavuga inti Mana mbabarira ungirire neza unyize rwose Mana ndabivuga mpereye ku murongo nibwo nabatumagaho ndavuga inti rwose nagira ngo mungirire neza ubushize muzi yuko naje ntazi iyo byerekeye ariko kubw'iki gihe ubwo ninge wabiyingingiye ndababwira ni rwose reka mvugire Imana cyane ko hari nk'ibintu bivugwa ukavuga ati koko bujya Imana yabuza bituma. Muravuga asa nk'uvuza impanda wikiza ngo urebe ko wabona amahoro utazagenda ikibazo n'Imana. Arega reka nkubwire abo mbwira wenda banankurikiye bananyumva niba ugira umwana ukifuza kumutuma akagutumikira mu by'ukuri n'iki gituma wakumva yuko abi Imana ya ituma
utifuza yuko bayitumikira. Ese nk'uko uri nk'abantu wenda baba badashaka yuko abakozi b'Imana bavugira Imana, Imana ivuze ati uko muri kusuzuguza abana banjye, nanjye ngiye kubasuzuguza abana banyu cyangwa ngiye kubasuzuguza imiryango yanyu, ndumva muri bo nta wakwishima. Buri umuntu agira umwana kugira ngo amutume, agira umwana kugira ngo amugere hatagakwiye kugera, bujya no kugira umwana usuzugura nabyo rwose ndumva nta nari mu mubyeyi atari yakubita umwana ngo amucisha akanyafu bitewe no kutumvira. Kubw'iki gihe rero ngewe nje ari uburyo bwo kugira ngo Imana nyivugire, nyitumikire. Iminsi tumaze turayizi, dushigaze ntago tuyizi, ibyatubayeho turabizi, bitazatubaho ntago tubizi. Niyo mpamvu muri ino minsi ngewe ndi gushaka gukorera Imana, nkakorera isi nk'uyivamo, nkakorera ijuru nk'uritaha. Ubanza ari nayo mpamvu wabyanditse byose uko ndabona ufite ikaye n'impapuro. Ngewe mu kwandika nabaga njyamye, ndibuka hari igihe najyamye mu byo mu masaa 8 nabuze ibitotsi neza. Nigeze kubura ibitotsi, ndumva mu buhamya bwa mbere narabibabwiye, nabuze ibitotsi nkimara gupfakara, nabize ibitotsi amezi 3. Nkashakisha ibitotsi nkabibura, kandi mu buzima bwanjye sinigeze mbura ibitotsi. N'icyo gihe rero nashakaga kuryama nkumva ibintu biraje nkandika, nashaka kuryama nkumva ibintu biraje nkandika, kuko ngewe nkunda kwibagirwa kubera yuko narwaye umutwe igihe kirekire. Narwaye umutwe uhereye mfite imyaka 6 kugeza na n'iyi saha. Rero Imana ikomeje no kunandinda, ngiye kugwangira ruhande kwa ko nyiri mideni, nta n'ikiguzi ngewe nabasha gutanga kugira ngo mbashe kwishyura ideni ndimi. Imana yarandinze inyongera iminsi yo kubaho, indwanirira mu buryo bwose ntabona ukuntu navuga. Ubwo rero nagiye nandika kuko numvaga ibyawe byose nimbwirwa ikintu sinyandike buracya nakibagiwe. Noneho reka ngo umwanya noneho ugende wenda nibo bisoma, nibo ugira gute, niba hari ndi bugufashe gusoma ntacyo, noneho twinjire mu butumwa nyirizina uko wabuteguye bukurikirana bwose. Sawa, Imana ibaho umugisha. Nge nahagurutse nje gushyira ubutumwa ku itangazamakuru bitewe n'ibyo Imana yari yambwiye. Imana yarambwiye ngo niba twifuza yuko abana bacu batwubaha kandi twabatuma bakadutumikira, ngo abatari gutuma abana b'Imana bayitumikira irimanukiye. Ngo abari gusuzuguza abana b'Imana bagabasuzuguza kugira ngo batayitumikira, nayije gusuzuguza abayubaha, ababubaha, ije gusuzuguza imiryango yabo, ije kubasuzuguza abana babo, ije kubasuzuguza ku buryo batazumvirwa. Niba Imana ubwayo iri gushaka kugira ngo igutume, uhaye nk'umwana ikintu ukavuga ati njyanira kwa runaka, ugasanga bamutangiriye mu nzira, warenganya umwana watumye cyangwa warenganya abamutangiye? Bikoze ikibazo cyaba kubamutangiriye, abamutangiye nibo warenganya kuko we abayumviye. Niyo mpamvu rero ndi kubwira ngo abahanuzi nibakomere, kandi ababihagazemo neza nibakomere, byanga bikunda Imana yirimanukiye. Ndahera ku ndirimbo yabanje, nta kantu gato kose ndagenda nkoraho, ntago ndagenda mvuga byinshi. Turabura n'imbago z'abasogokuruza, twamaze kumenya neza aho zari zishinze, ntibishoboka ko zikomeza gushingurwa tureba. Iyo ndirimbo iza kuza haje havuga ngo zari zishinze mu rukundo. Izo mbago zarashinguwe, zaje zishinze mu kwihangana. Izo mbago zarashinguwe, zari zishinze mu kurenganura abarengana, ariko nyamara abarenganya babaye benshi. Nanone ikindi gikurikiraho, naje kubwirwa ngo mbese niba umwarimu bagenda bakamuha, ubwo byose ndabigenda ku murongo uko nabibwirwaga niko nagendaga mbyandika uko mbibwiye akabariko mbyandika. Niba umwarimu bamuhaye umudugudu, bakamubwira ati uyu mudugudu tuguhaye urasabwa miliyoni zinizi, ubwe ntaza atunze, nandetse unarebye muri make n'abayoboye ntazo batunze. Babaga bumva uwo muntu ubwo butunzi bamusaba
arakura mu itorero n'umudugudu w'urusengero ushatse kuvuga ntago ari umudugudu wa leta. Ubwo bushobozi arabukura mu mutungo we cyangwa arabukura muri za ntama zicitse intege, za ntama ziri gusindagirira mu ntuza mu nzu y'Imana zivuga ngo ndeko najya kuharuhukira. Iyo yabaga asindagiye agiye kuharuhukira rero yageragamo agasanga ari kubazwa ubutunzi nawe ubwe adafitiye ubushobozi, akabazwa ubutunzi yanabuze n'isabune, akabazwa ubutunzi yanabuze n'umunyu, akabazwa ubutunzi yavuye no gushaka ikiraka yanakibuze, akabazwa ubutunzi. Icyo gihe byabaga ngombwa rero ngo genda ube wihagarariye ahangaha. Ariko mbere na mbere kuko Imana yambwiye ngo mbivuge mbivuye umuzi, ndashaka kugira ngo mvuge ibintu nahawe n'uburyo nabihawemo n'igihe cyabyo. Ngewe nakijijwe mfite imyaka navuga ngo natangiye kujya mu ntuza mu nzu y'Imana ndi kakana gatoya ko muri Ecole de Dimanche. Ndangije rero ngejeje imyaka 7 nibwo nagiye kwiga ubwo nkomeza nsengera mu bapantekote. Icyo gihe twitwaga abapantekote. Ngejeje imyaka 14 nibwo byabaye ngombwa ko niga gatigisimu mu Kibeho. Twigaga ibyo bita ikibeho kugira ngo twigire kubatizwa. Banyigisha gatigisimu nkataha yose nayiborotse mu bwonko kugira ngo batazambaza ngo tsindwe. Ndangije rero nibwo mu kubazwa nta n'ijambo niri na rimwe twigeze twiga bigeze bambazamo. Ndangije mbabazwa n'ukuntu naraborotse ibintu hafi ya byose twigaga. Ndavuga nti ngewe abanyagatolika mbavuyemo, mpita ngenda n'ubundi nandi muri ADPR kuko twigaga mu ishuri rya dusenga n'ubundi mu Kibeho. Byabaye ngombwa yuko noneho njya muri ADPR neza mbu muririmbyi. Muri ubwo buririmbyi bwacu nta muririmbyi abashaga kubangamira undi. Twatangaga ubwitange, twamara gutanga ubwitange noneho ubwo ngubwo utabufite tukamwitangira. Sinari nakigeze mbona hari umuririmbyi bahagaritse. Ubwo biba biragiye birazamutse. Ubwo ndavuga mu camake ndi kwihuta mbangeze mu gihe cyo kumva shaka impano, kuko ijambo ry'Imana ryaravugaga ngo utabyawe ubwa kabiri, utabatijwe mu mazi menshi ntabyaga ubwa kabiri ntago azajya mu ijuru. Nicyo gihe twari turimo kandi bakavuga niko kuri kwijambo ry'Imana ntago ari kibazo kigiye. Nge numvaga ari cyo gihe twari turimo. Namagambo Yesu yavuganaga na Nikodemo ari mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana igice cya 3. Ndangije rero ubwo noneho ndavuga inti rero ngomba kubishakana umwete. Ndibuka natangiye gushaka umwuka wera, mbishakisha imbaraga, senga niyiriza ubusa, fata ibihe byo gusenga nigengesera ku gato no ku kanini. Ndangije mbona simbatijwe mu mwuka wera. Bwa nyuma nibwo mu myaka 4 navuze interero w'Imana we ariho mvugira ngo aho imbaraga z'umwana w'umuntu zirangire n'iz'Uwiteka zitangirira. Nibwo hashize imyaka umwaka wararangiraga tugatangira undi nkabona nsinuze umwuka wera. Nageze ndavuga nta n'umwuka wera ari kunahaba. Ndavuga nta nubaho nabari baba bari kwititiza ariko ndajya mbabwira ngo ntago bititiza kuko nanjye ubwanjye byarantunguye. Ndavuga ntibujya kuko wabona n'ijuru rinariho kuko ndibuka nafashe amasengesho. Ariko muri icyo gihe nagiye kubona mbona bariyeri irankingukiye nabivuze mu ntuza mu butumwa bwa mbere byo nubwo ngera kubisubiramo. Abarakenera kuzabireba bazabireba. Buriya babireba he n'ubundi bazabiri kuri Beura nyine bazabira kuri Beura. Ubwo ngubwo noneho rero nibwo nabonye bariyeri kimara kunkingukira. Numva umutima wanjye ureyutse, numva ngize urukundo, shaka umujinya ndawubura, numva shatse ugwango ndarubura, numva shatse ishyari ndaribura. Mu by'ukuri muri makeya numvaga ameze nk'uri mu kazitiro kuko nashatse ubugome ndabubura. Muri iyo minsi nibwo nagiye kubona mbona ndi gusenga ngiye kumva numva najya kuvuga ikinyarwanda nkakibura. Nkumva ururimi ruri kugobwa nashaka kugira ngo mvuge ikinyarwanda kuko mu bwonko nabaga numva ibyo shaka kuvuga ariko nashaka kubivuga bikanga nkumva ndi kuvuga indimi. Ubwo indimi ndazivuga
ndi kugira ngo mbabwire ngo nkimara kubatizwa mu mwuka wera nabatijwe mu mwuka wera muri 2006 nyamara ndumva nkiri umukirisitu nari natangiye gukizwa ndi umwana muri 2006 ngo nabatijwe mu mwuka wera. Nkimara kubatizwa mu mwuka wera nibwo nahawe ubutumwa ngiye kubabwira. Ubu butumwa nkimara kubuhabwa nabuhawe ndi guhanura ndi no mwiyerekwa, ariko nkimara kuzura umwuka wera ndibuka nahanuye ubwoko bubiri. Hari umudamu yari afite umugabo nawe anabyumvise yakumva ari nako biri. Iyo mpano ya mbere nahawe impano ya mbere nahawe ni impano yo gusengera abarwayi, kuko ndibuka uwo mudamu yaraje naye afite mu rugo icyumba cy'amasengesho, yaza ari mu gitondo kwa kundi tuba twaraye mu cyumba cy'amasengesho, ntabwo navaga mu ntuza aho turyamye ngo njye kurara mu buriri bwanjye, baragendaga nkasigara ndyamye aho ngaho. Ndangije araza mpicyifuza avuga ati umutware wanjye umva, nta nubwo nigeze nanamubaza ngo mbese ayo maraso gari guca hehe. Aravuga ati ubu rwose ari kuba yibinze nabi, ati bigashoka no ku maguru, ati ubu ngubu bagiye kuduha ati randevu, ati transferi, ati yo kujya CHK. Numva ngize ifuhe n'umwaga, ndarizamura ndangije ndamubwira ngo Imana iramukijije na CHK nta kigiyeyo. Urumva zari impano shyashya. Ndangije nkiva mu mwuka ndavuga ko se ibi bintu mvuze, ibi bintu bibaho yuko umuntu yaba bimeze afite ubugwayi bumeze bucyo akaba atakigiye CHK. Ndangije rero ubwo ngubwo yari yaje ari mu gitondo, nkejo ku mugoroba nibwo yaje, nibwo twagiraga nanone amateraniro ya nyinjoro twaraga mu masengesho. Araza arambwira agihinguka kinkuta maze ati muhe Imana icyubahiro, ati mutware, ati Imana ati yamukijije. Ese yamukije nta muti yanyweye? Ati urumva ko ngiye naye ifite impano zo mu bwana, mbese n'urumva ntabwo nakanakuza. Numva shimye Imana, ndavuga ngo bujya hari za mpano koko menya zibaho. Nongera ubwo bwa kabiri nibwo nagiye kubona mbona intama. Icyo kintu ngiye kuvuga mvuye imuzi, ngiye kubona mbona intama zimwe ziri kunyura, izindi ziri kunyura, izindi ziri kunyura, ziruka nka zifite umuvuduko mwinshi. Nkurikirana iryo yerekwa, ariko icyo gihe nari ndi mwiyerekwa ndi no guhanura, nuko ibyo ngibyo nahanuraga ntitayeho no kwigwa nanabyandika. None ubwo ndangije rero nkimara kubona izo ntama ziri zimwe zikunyura, izindi ziri kunyura nibwo bwakenge ahantu mu Gasiza, niho hari haratureze. Ngiye mu Gasiza nta ndwara arekigeze babona mpagaze imbere nigisha. Noneho ngiye nari ngiye kuko hari umushyitsi, ndajyana niyicarira inyuma. Ngiye kubona mbona baraje barambwiye ati ngwino yo kwicara hari imbere, ngira ngo wenda n'uburyo bwo kugira ngo banyegereze wenda abashyitsi mbe ndi hafi yabo. Tangije rero ubwo mbona banyicaje mu ntebe z'abayobozi. Wumva uburyo Imana yishakira inzira. Ndavuga ntako se abantu ko batari babona mpagaze imbere ndi kwigisha. Mu bungubu banyicaje ahangaha ko mbona ahangaha hicara abantu bagiye kwigisha, bahanyicaje ngo nze kuvuga iki. Ariko none ndavuga ni bampa ijambo ry'urufunguzo. Ndashima Imana ndirimbe kuko nari ndi umuririmbyi ubundi nicare. Ariko nibampa ijambo ryo kubwiriza, ibi bintu byose uko Imana yabinyeretse ndabivuga uko byakabaye. Hari umupasiteri witwaga Nemeye, nawe yabanyumva yashyiraho comment. Hariho n'umwarimu witwaga Gilbert, nabo baba bari kunyumva muri 2006. Urumva ko cyari igihe cya kera cyane. Ndangije rero ubwo ngubwo nibwo mbona bashyizeho ijambo ry'urufunguzo, mbona bamaje ijambo ry'intashyo. Icyo gihe ryaragaho bashyira ijambo ry'urufunguzo, banjye bavuga ati tugiye guha umwanya mushiki wacu atubwire atugezeho ikimuri ku mutima. Ndavuga rero iyi ni Imana ko ntihigeze nandika agapapuro wenda nanashima n'Imana ko ntihigeze naka umwanya, kaba ntigeze mbabwira yuko hari ibintu bindimo. Ubu ngubu ni Imana inyakiye umwanya. Ndangije rero ngo nahagurukaga byose ndabivuga. Nyuma yaho rero nagendaga uko umuhanuzi anyutse igitutu avuga ati kutavugira Imana, narasimbukaga nkabivuga nk'ahantu nkongera nkaza nkiyicarira. Ibi bintu rero
mbere yo kugira ngo manze ngire icyo nabivugaho, bakurikije amateka ari kugendagenda muri ADPR, bagakurikiza umwuka uri kugendagenda muri ADPR, bagakurikiza imvugo ziri muri ADPR, bashake bicecekere kandi batuze, ni ibyahanuwe biri kudusohoreraho. Kuko ngewe ndibuka ntabwo ubushize naye navuze amazina y'abayobozi n'ubutumwa naye nabahaye, ariko kuko majije kubona yuko n'ubundi byagiye ku karubanda ntacyo nkiramira, ndagira ngo mbibabwire kuko n'ubundi naye nabibabwiriye mu gwihisho, ariko noneho ndumva nta n'igisebo kirimo kuva n'ubundi byaragaragaye, mbivuge n'ubundi neruye mbivugire ku karubanda. Ndibuka umukozi w'Imana yarambwiye ati Imana igiye kuzaguhanira kugira ngo igutume ntuyitumikire, nihagira ibisohora ku bwoko bwayo utarabibabwiye uzabazwa amaraso yabo. Nahise mpaguruka, nahise nterefona, hariho umushumba witwaga Sibomana, ndamubwira nti ngo niko nawe mbafitiye ubutumwa nababona nte kugira ngo mbubashyikirize. Aravuga ati nge ntago naboneka, ahubwo ninzi ibyumba nzakureba. Ntumva ndaruhutse, ndavuga inti byari byo byose ubwo ngewe nikuyeho urubanza nkaba mbimubwiye azandeba, kandi natanandeba nta nyungu mbifitemo, nukuva ndi kuvuga ngo Imana itambaraho urubanza. Hashize igihe rero nibwo nakabimubwira, nibwo numvise ngarafunzwe. Ubwo numva nabwo kubera yuko n'ubundi ngiye nari narangije gukaraba, numvishe ntazi n'ibyo ndi gutekereza, ariko noneho ijwi ryaje kongera risanga. Igihe numvaga bavuga, niba byaravuzwe muri radio, niba ari kuntuza, niba ari ku binyamakuru, ndibuka baravugaga ngo muri ADPR ngo umuriro ngo ugiye kwaka, Sibomana ari guteragurana amagambo na Karuranga. Kuko hari icyo nari mbiziho, nagize umwaga n'ifuhe, ndavuga inti rero w'Amana we, nyemerera uyu muntu musobanurire ubutumwa n'ubundi wari wampaye. Naramutelefone, nge ntago nenzi ko bafunganywa n'amatelefone. Mutelefone numva telefone arayifashe, ndavuga inti nimwe runaka, baravuga ati yego. Namubwiye ibintu nka bitatu, namubwiye nti ntago ari uko mwariye kuruta abandi, nta nubwo ari nuko mwagize uburangare, nta nubwo ari nuko mwasesaguye umutungo, ahubwo nimwiturize, ni ibyahanuwe biri kubasohoraho. Ngewe ninjye wa mubyeyi wari ufite bwa butumwa bwo muri Ezekiyeli ibice 34, ndumva mwahadusomera Ezekiyeli ibice 34, icyo gice aho uzajya ugera nzajya mpasobanura. Ezekiyeli igice 34 umurongo wa mbere haravuga ngo, nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, hanura ubyerekeye abungeri ku bungeri ba Isiraheli, uhanure ubwira abo bungeri uti, nimwumve uko Umwami Uwiteka avuga ngo abungeri ba Isiraheli bimenye ubwabo bazabona ishyano, mbese abungeri ntibakwiriye kuragira intama. Ariko mwege murya ibinure mukiyambika ubwoya, mubagize ibyibushye ariko ntabwo muragira intama. Izacitse intege ntimwazisindagije, kandi ntabwo mwavuye izari zirwaye, n'izavunitse ntimwazunze, izatatanijwe ntimwazigaruye, kandi ntimwashatse izazimiye, ahubwo mwazitegekesheje igitugu n'umwaga. Tugihagaze aho ngaho, ahubwo mwazitegekesheje igitugu n'umwaga. Njewe nababwiye yuko nabyirukiye muri korari, mbyiruka numva nkunze umurimo w'uburirimbyi, kuko muri uko kuririmba n'ubundi nari nzi yuko byanga bikunda byose bizahagarara ku murimo wo kuririmba, n'ubundi no mu ijuru guzakomeza. None ubwo ngubwo rero ndibuka ninjye watanze Gisozi mu bantu, n'ukuri pe ngewe hafi y'akantu kose fite ubushobozi. Burya baravuga ngo ibyakayizari mu Kayizari, by'Imana mu bihimana, kandi ngo ntukabure kugenza ufite uburyo. Ngewe iyo ufite ubushobozi mbukoresha uko numva ijwi riri kumpata. Buriya Gisozi narayitanze, nyitanga atari uko ntari kubona abandi bari kubabwira ngo niba mudatanze Gisozi mube muretse kuririmba, muzongera kubona na recommandation ari uko mwatanze Gisozi. Umudugudu utaratangaga ibyo wabaga wasabwe, byanga bikunda sinzi, nabaga numva bavuga ngo bagiye kuwufunga, bagiye kuhakura uwo mwarimu bahashyira uwundi. Icyo gihe nibwo ndi gukanguka nkavuga ngo mbese niba icyo gihe barasabaga ubushobozi, barasabaga umuntu ubushobozi bumurenze,
yari kujya agurisha ibyiwe, akagurisha imirima yiwe, akagurisha ubutunzi bwiwe, yari kubigenza ati. Icyo cyo kuba ngo bategekesheje intama igitugu, ngewe narabyiboneye. Kubera yuko niba umuntu avuze ati uzongera kuririmba ari uko wabigenje gutya na gutya, uzongera gukora iki n'iki, inshinganizi n'izi uzongera kuzikora ari uko wabigenje gutya na gutya, nyamara wagenzura ukabona ni wa muntu w'umucashuro utanafite n'ubushobozi. Wenda dukomeze iki ngiki ndibuze kukivuganiraho rimwe, ubwo butumwa busa naho burangiye. Intama zanjye zararongotane mu misozi yose no mu mpinga y'imisozi muremure wose. Ni ukuri intama zanjye zatatanijwe mu isi yose, kandi nta waruhiza zishaka habe no kuzibaririza. Tukigarukiye aho ngaho, nta waruhiza zishaka habe no kuzibaririza. Ndibuka harabo kuririmba baburaga imisanzu bakava muri korari, bakava no mu itorero bakagenda. Ntabwo twigeze dufata igihe ngo tujye kuvuga ngo mbese runaka ko yaririmbaga reka tujye kumusura tumenye impamvu imubujije kuba yaza mu nzu y'Imana, niba ari agasabune tukamuhe, niba ari akenda tukamugurire, mbese tugenzure turebe ikintu cyamubujije kuba yaba ari mu mwanya wo kuba yaba aririmba, ari mu mwanya wo kuba yaba ari umukirisitu. Uyu muntu ko twari tumuzi yaba yaragiye, nta wigeraga amenya niba runaka babonaga yarabuze gusa bakarekera iyo ngiyo. Nanjye rwose nabaga mpibereye, nanjye ntacyo nakoraga, nuko twabaga twibereyeho. Buri muntu yabaga ari kwikinirize, niba bavuze ubwitange ufite ubushobozi warabutangaga. Mbese muri make twabanyuraga hejuru tugenda tuguruka tutitaye abo turi kubyigisha igitugu, abo turi gutegekesha umwaga tutitaye, mbese babandi badafite ubushobozi. Icyo ngicyo ndikura muri no minsi nkabona Imana yaranababaye cyane. Nuko rero numwumve ijambo ry'Uwiteka mwabungere mwe. Ati Umwami Uwiteka aravuga ngo ndirahiriye n'ukuri ubwo intama zanjye zaretswe zikaba iminyago zikaba n'ibiryo by'inyamaswa zose zo mu gasozi, kuko ari nta mwungeri, kandi abungeri banjye ntibaruhije bazishaka, ahubwo abungeri akaba ari bo bimenya ubwabo ntibaragira intama zanjye. Aho ngaho tukihagaze, abungeri akaba ari bo bimenya ubwabo. Umungeri we yashishikazwaga no kuvuga ati ngira amahirwe ibyo basabye, ibyo bambajije, ibyo banyatse, ngira amahirwe mbyujuje. Ntitaye kuvuga ngo runaka niba yavuye kuyahingira yayanzaniye, niba ntitaye kuvuga ngo niba hari umunyeshuri yaranafite no kurihirira, ntitaye kuvuga ngo niba hari n'akarima yagurishije. Woya, njewe rwose umuntu yikiniragiza akimenya ibye. Abungeri nibo bimenya ubwabo pe. Nukuri bambabarire batanyumva nabi, kubera yuko iri jambo ubu butumwa nkimara kubuhabwa muri 2006, ariko Gisozi bujya mwebwe mufashije yasohoye muri kangahera 2010 na kangahe ko yamaze imyaka myinshi ra, ko kugeza za 2015 Gisozi yari kiriho. Ntabwo nibuka neza, ntabwo narebye, reka nakuvuga amatariki ntaza kwibeshya. Ntabwo twakwiga tuvuga amatariki, ariko ababizi wa mugani iyo utazi n'ikintu neza ukivugaho abakizi bakakivuga neza. Noneho nge ndibuka ubwo butumwa mbona intama zitatana zitegekeshwa igitugu n'umwaga, nabibonye muri 2006. Bareba igihe byagendeye bikagerera kuri Gisozi, ndumva rwose haracemo nk'imyaka nka 10 n'ingahe, hacemo imyaka myinshi. Ubwo rero ntabwo ngewe muri make n'umutima wanjye nshingiye ukuntu Imana yabicishijemo ikabinyuzamo, ntabwo diri ikintu nari mperewe igihano muri no misi cyo kugira ngo ntakazize ingingo. Mu by'ukuri niba umuntu yaracitse akaguru, nta muntu nabona wamugiriye impuhwe ati akira mbe nkutije akanjye ubu kagenderaho. Niba ndabizi yuko niyo umuntu atakaje iryinyo, nta muntu ushaka kuvuga ati ndari kugurira, mpatwe gutakaza ingingo zombi. Umuntu rero bujya kubivuga ari gusa naharamira amagara ye n'ubugingo. Mbese muri make byanga bikunda niba Imana ivuga ati ubwo mutamvugira mukamutari kunkorera ngiye kubagenza gutya na gutya, uravuga ati rero wa Mana we ngirira impuhwe, ndabizi ko ari weho uhereye mu bworo bw'ikirenge ukagera mu gitwariro. Ndabizi ko ingingo zanjye ziri mu biganza byawe. Ingingo zanjye uramutse ukuyeho na rumwe kabone nubwo yaba ari urutoki, ntabwo n'isi yose yaterateranye urutoki ngirishye. Niyo mpamvu rero bura muri make batureke tuvuge ibyo twabonye, batureke tuvuge uko muri make atari inkuru mbariramo. Bujye uvuze inkuru mbarirano n'Imana yanabiguhanira, nandetse nunabyumva kanabiguhanira. Ariko niba atari inkuru mbarirano ukavuga ikintu wiherewe n'amaso yawe ukabwirwa n'amatwi yawe, mbese muri make ari Imana yabikwibwiriye.
reka tujye tukivuga uko kiri. Niba intama zarategekeshejwe igitugu n'umwaga, habe no kuzibaririza, abungera akaba ari bo bimenya ubwabo, akavuga ati ngewe niba nkeneye kubaho gucya ntabwo nitaye ziri kwandagara, ngewe icyo ngenzi nuko shaka kugira ngo intego y'ibyo sabwa nyigereho. Ubwo rero aho ngaho nimukurikirana mukareba murabona ngewe ngo nababwiye yuko nabonaga intama zinyurana, hari izindi zinyura ahangaha, nkurikirana iryo yerekwa mbura ikiri kuzirukankana, nkurikirana iryo yerekwa mbura n'akana k'imyaka 5 kaziragiye, gusa umwuka yarijijwe nuko habuza baragira intama. Icyo gihe ndibuka nasubiye mu mwuka numva umutwe wamenaguritse, ingingo zose zashendaguritse kuko umwuka yararize. Nababwiye ko nanjye mfite umwuka mushyashya, yararize numva nanjye koko navuye mu mwuka numva navunaguritse. Ndangije rero niba iri jambo ryo muri Ezekiyeli, impamvu na telefone nkabwira umushumba namubwiye no rwose ntabwo ari uko byagenze gutya na gutya, ahubwo ni igihe kibasohoreyeho. Nge ndatekereza nkurikije ibyo ngibyo Imana yari yanyeretse yuko ibi byo muri Ezekiyeli bice 34 byasohoreye aho ngaho kuri Gisozi. Nimukomeze musome aho ngaho nyine mwari mugeze ngo ahubwo akaba ari bo abungera akaba ari bo bimenya ubwabo. Nuko mwabungere mwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Nuko umwami w'Uwiteka avuga ati dore nibasiye abungeri, nzababaza intama zanjye kandi nzababuza kuziragira, tube turekeye ntabwo bazongera kwimenya ubwabo, nzakiza intama zanjye amenyo yabo ziko babera ibyo kurya. Uvuze ngo iki? Umurongo wa 10 wose uravuga ngo nuko umwami w'Uwiteka aravuga ati dore nibasiye abungeri, dore nibasiye abungeri. Muri kumva ari umwana w'umuntu wibasiye bari abayobozi cyangwa bashumba? Oya rwose pe, mu by'ukuri ni ibyahanuwe biri gusohora. Yavuze ngo nge dore nibasiye abungeri, kandi abungeri ntabwo bazongera kwimenya ubwabo, nzakiza intama zanjye amenyo yabo ze kubabera ibyo kurya. Abungeri ntabwo bazongera kwimenya ubwabo, nzakiza intama zanjye amenyo yabo ntabwo zizongera kubabera ibyo kurya. Ngewe rero mwabantu mwe ntimundenganye, sinjya nkunda kumenya amakuru. Ubu sinamenya umushumba noza Sibomana aho yaba ari, niba hari icyo akora, niba akiyobora muri ADPR, niba akiyoboye umukumbi, niba akiyoboye intama, ariko hatagira n'unamurebaho kubera yuko niba ari igihe cyari kimusohoreyeho, kuko bikaba byarabaye yuko intama zitazongera. Uyu munsi ari wa 3 uhereye kuri Sibomana nguko. Ubwo rero sinzi cyari gukora, hajya hundi. Ntabwo nzi cyari gukora. Nicyo gihe mbuhabwa ntuwambaza ngo umuvugizi wa rurongi by'abavugizi mbimenye vuba ahangaha kandi byitwa yuko mumbona. Rero sinkunda kwinjira mu bintu, na makuru nkura kumenya na makuru Imana yampaye. Ntabwo njya nkunda kumenya ngo inkuru mbarirano nazibwiye ibi nibi, ntabyo nkunda kumenya. Ngoma ya Tom na Sibomana uri kuvuga avuye akajyaho Karurangana na wowe ndamuzi nawe ndamuvugaho, hanyuma akavaho akajya Izayi. Ngewe rero ubwo butumwa icyo gihe mbuhabwa ntiwambaza ngo hariho umushumba bwoko ki awi, nta nubwo nanamenya ngo byari bimeze gute, ahubwo ngewe nkitangira kubutanga nzi ko nabuhaye umushumba witwaga Sibomana. Imana imugura umugisha rwose, ni n'umukozi ntabona ukuntu nabivuga. Bujya nkipfakara hari umwana wanjye yabaga mu Bugesera, naragiye nabuze itike, ndamubwira nti hari umwana wanjye ubaha naha kandi nashaka abana banjye tuba hamwe, ndabigenzana. Mu by'ukuri yampaye itike, njya kuzana umwana wanjye yabaga mu Bugesera, ndaza ishuri nize ry'inzara, abana banjye twaryize turi kumwe uko ari 5 icyo gihe. Ubwo rero ngewe kuba naramushyikirije ubutumwa bwari uburyo nandetse n'icyo gihe, iyo wenda aza wenda nza kumubwira, ariko nanone ntibyari gushoboka. None se reba igihe uriya Farawo icyago cya mbere ko yagambiraga kurekura ubwoko bw'Imana ntabure kure, Imana ikamunangira umutima, bikaba ngombwa yuko haza icyago cya kabiri paka ibyago 10 birangiye. Wabwirwa n'iki iki kintu Imana kugira ngo izagishireho iherezo, abashumba umubare uzanyura imbere y'umukumbi? Uretse yuko umushumba wa nyuma Imana izishimira, nawe ndamubabwira nyuma gatoya. Ariko ubwo ngubwo rero icyo gihe Imana imunyereka, ntabwo ari uko rwose yakoze amakosa,
nta nubwo ngena namushinza nikosa shingiye muri ibi ngibi byo muri Ezekiel 34 yavuze ngo nzababaza intama yanjye kandi nzababuza ntago zizongera kubabera ibyo kujya byazo. Ndatekereza niba ibyo kujya byazo niba byazo byarabaga ari amaturo bazongera kuzirya, niba yabaga ari amaturo, niba yabaga ari biki, urumva muri make nta hari guhurira nazo, siko bimeze. Ubwo rero ntabwo twagakwiye kunamurebaho, ahubwo ni ibyahanuwe byamusohoreyeho. Reka dukomeze turebe ikize intama amaherezo yazo. Aravuga ati dore ngewe ubwanjye ngiye kubareriza intama zanjye nzishake, uko umwungere ashaka umukumbi we mu gihe ari mu ntama ze zatataniye kure, niko nzashaka intama zanjye nzirokore nzikure ahantu hose zatataniye ku munsi w'ikibunda n'umwijima, kandi nzazizana nzikure mu mahanga, nziteranyirize hamwe nzikuye mu bihugu, nzazizana nzigeze mu gihugu cyazo bwite, nziragire ku musozi ya Isiraheli iruhande rw'umugezi n'ahatuwe hose ho mu gihugu. Nzaziragira mu rwuri rwiza, kandi ikiraro cyazo kizama mu mpinga y'imisozi ya Isiraheli, nubwo nibwo zizarara mu kiraro cyiza zikarisha urwuri rwiza ku misozi ya Isiraheli. Njye ubwanjye ninjye uziragirira intama zanjye kandi nziruhure, niko Uwiteka avuga. Izari zazimiye nzazishaka, n'izari zirukanywe nzazigarura, izavunitse nzazunga, izacitse intege nzazisindagiza, ariko izibyibushye n'izifite imbaraga nzazirimbura zose, nzaziragiriza gukiranuka. Kandi nawe mukumbi wanjye, uko niko Umwami Uwiteka avuga ngo dore ngiye guca urubanza rw'amatungo n'ayandi n'urw'amasekurume y'intama n'amasekurume y'ihene. Nimwumve mwarishiriza urwuri rwiza, mbese mwarabisuzuguye bituma muvungagura urusigaye. Mwashotse amazi y'urubogobogo, mwarabisuzuguye bituma mwangiza ayo musigaje mukayatoba. Maze intama zanjye zo zirya ibyo mwavungavunze, zikanywa ayo mwatobye. Urumva muri make n'intama nazo ubwazo ahangaha Imana nazo iri kuzibaraho urubanza. Mwashotse amazi ameze gutya na gutya, mbese ameze neza, mwangije murenzwe murayo ni keshi hari ibintu biba Imana iri kureba irahiherereye, bikayibabaza bikanayita n'agahinda, ariko y'ubwayo ntago izakomeza kurebera. Ntabwo niba yarabashoye urwuri rwiza, ikabashora iriba ryiza, oya tudatinze naho ngaho ndumva nibi bintu binesobanuye, nta nubwo ari na ngombwa no kunabivugaho cyane. Komeza. Nicyo gituma Umwami Uwiteka abwira ati dore ngewe ubwanjye ngiye guca urubanza rw'intama zibyibushye. Nasomye nicyo gituma ngiye kurokora umukumbi wanjye, ntabwo zizaba iminyago ukundi, kandi nzaca urubanza rw'amatungo n'ayandi. Nzaziha umwungeri umwe uzaziragira, ari we mugaragu wanjye Dawidi, azazikenura kandi azazibera umwungeri. Nanjye Uwiteka nzaba Imana yazo, umugaragu wanjye Dawidi azibere igikomangoma. Ninjye Uwiteka wabivuze, kandi nzasezerana na zisezerano ry'amahoro inyamaswa z'inkazi, nzazimira mu gihugu maze zibera amahoro mu butayu, kandi ziryamire mu bikumba byo mu mashyamba. Izo ntama zanjye n'imyanya ikikije umusozi wanjye byose nzabigira ibihesha umugisha, kandi nzavubira imvura mu gihe cyayo. Hazagwa imvura y'umugisha, maze igiti cyo ku gasozi kizera imbuto zacyo, ubutaka buzera umwero wabwo. Zizibera amahoro mu gihugu cyazo, kandi zizamenya yuko ndi Uwiteka igihe nzaba maze kuzica ku musozi w'uburetwa no kuzirokora nzivanye mu maboko y'abazihataga. Ntabwo zizongera kuba iminyago y'abanyamahanga cyangwa gutanyagurwa n'inyamaswa zo mu gihugu, ahubwo zizibera amahoro, ari ntawe uzitera ubwoba. Nzazimenyereza urwuri ruzazibera ikirangirire, kandi ntabwo zizongera kwicirwa n'inzara mu gihugu cyangwa gukozwa n'isoni n'amahanga ukundi. Nazo zizamenya yuko ndi Uwiteka Imana yazo, ndi kumwe nazo, kandi yuko inzu ya Isiraheli ari ubwoko bwanjye, ni kumwe mu Uwiteka avuga. Namwe intama zanjye, intama z'urwuri rwanjye, muri abantu banjye, ndi Imana yanyu, ni kumwe mu Uwiteka avuga. Amen, amen. Imana ibaho umugisha. Ubwo muri kumva bisoje bikiri intama cyangwa n'abantu? Abantu. Ntago bishoje bikira abantu,
bambe ntabwo bishoje bikiri intama, ahubwo bibaye abantu. Bazamenye yuko muri abantu namwe muzamuri abantu, nanjye nkaba ndi Imana yanyu. Gatoya usomere shakira Ezira ibice 4 umurongo wa 14 ugeze ku wa 16. Tukira aha hantu rero hari ikintu navuze yuko Imana yambwiye yuko ndabiva imuzi. Gatoya wenda ntari nagera ahangaha, ndagira ngo mbwire abantu babahanuzi, mbwira abantu babavuga butumwa. Abavuga butumwa banyamwishakira indamu bisha umurimo w'Imana, barawangiza cyane. Imana iranababara kugeza ubwo abakozi b'Imana bafungiwe amayira hejuru yabo. Ndibuka hari umupasiteri nkimara guhabwa iyo rekomandasiyo y'amezi 3 yo mu turere 3, naramubwiye nti mbafite ubutumwa shaka kubazanira. Yaravuze ati oya, muri no minsi nta bushobozi dufite. Hari umuvuga butumwa waje tumuhaye 80,000 arabyanga, aravuga ngo ntago yaba yitangishije amafaranga ngana gucya, ngo hanyuma ngo mumpe ngo amafaranga ngana gucya. Nkaba mbaza uwo muvuga butumwa yaba ari ukora akazi ka leta, yaba yarize amashuri, yaratanze minerivare imeze ite, uhembwa amafaranga 80,000 ku munsi yaba ameze ate? Na usubwo umunsi ubu wagize sa amasaha nako ni minota. Nta nubwo ari n'umunsi wa mugani. Ni minota ingaha bari mu rusengero. Aha hantu Imana yarababaye kandi ifite n'ifuhe gishi. Kuko ndibuka impamvu nge navuze ngo ngenda bivuga mbivuye imuzi, aho inkuye muri no misi nanubarega n'ibishako byaho birahari, nta nubwo intoki ziri gufata neza. Aho inkuye muri no misi bituma umuntu yatakaza amaboko yombi n'akaguru, ugasigana n'akaguru kamwe. Rwose ndi kumva iyo muza kumva mukumva ngo runaka Imana yamuhanye yamuce, baravuga ngo ntabwo ihana. Ngere hari n'abantu banantangaza kuki bavuga ngo ntabwo ihana, ngo Imana ngo ntabwo ihana, ngo Imana ngo ntabwo ari ingome. Wenda ishobora kuba atari ingome, ari nk'ukuntu umubyeyi ahana umwana we atabikoreye ubugome. Yona yamaze mu nda y'urufi, biravuga ngo ihana bikunda kandi irakomeretsa ikomora. None niba ndibuka isanduka y'isezerano ijya kwa Budedomu, yageze kwa Budedomu imaje kwica bangahe? Basome Bibiliya, kuko ndabizi tuba turi kubwira abantu bakunda kujya impaka na Bibiliya. Nge sinjya amenya kujya impaka na Bibiliya, nta Bibiliya nize, nge mvuga ibyo nigishijwe n'Imana. Ubwo rero muri make basome iyo sanduka y'isezerano ukuntu byagenze kugira ngo barinde kwijyana kwa Budedomu. Bongere basome muri Yona, barebe iminsi yamaze mu nda y'urufi, babone ubuvuga ngo ntago ngo Imana yaguhanuka n'ikirema kwa ko wanze kuva naho uri ngo uyitumikire uyivugire, ukaba ku gisasiro kuko nibyo wakunze. Ntiwamanutse imisozi ugifite amaguru yombi, ntiwazamutse imisozi ufite amaso yombi, ntabwo wayivugiye ufite ingingo zombi, watinye kuyivugira ngo batangenza gucya na gucya. Ese ko watinye umwana w'umuntu Imana yo nimanuka ije kugukorera ibyo ngibyo uri gutinya ku mwana w'umuntu, iyo none uzayihungira hehe? Nimbe n'umwana w'umuntu wavuga ati ndagira ahantu namuhungira. Niba uri gutinya kuvuga Imana ukayibererekera ukavuga ubiciye ku ruhande ukamemetereza, wagira ngo Imana yo mu ijuru icyo bita guca bujagire no kugura inzira, wagira ngo niba uri kugura inzira ku mwana w'umuntu. Imana yo yarambwiye, Imana yarambwiye ngo mbwira bwoko bwayo buyigureho inzira. Ndavuga ni sawa Mana we, ko nzi yuko wambwiye yuko umunyarwanda yaciye umugani yuko Imana iguha mutagure muguze iguhenda, barakuguriraho inzira bwoko ki? Irambwira ngo none ko shaka ko mutera intambwe 99, ko shaka ko mutera intambwe imwe nkatera 99 mbasanganira, watera intambwe ahantu hatari inzira. Ndavuga inti oya. Watera intambwe mu nyanja, ndavuga inti oya. Watera intambwe mu muriro, ndavuga inti oya. Watera intambwe mu mworera, ndavuga inti oya. Ndangije rero nibwo nabwiwe ngo mbere y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe, ngahubwo igihe ni igihe. Ngo hepfo y'inzira si inzira no haruguru y'inzira si inzira, ngahubwo ngo inzira ni inzira. Nibwo nabwirwaga ngo mbese wahawe kurindirira ku kibuga cy'indege ukajya kwicara muri gare, uzarenganya indege ngo ntago yaje kukureba.
ndavuga inti oya ngo bizaba bitewe n'iki ntuzawarindiriye ahantu utabwiye kurindirirwa ngo none se niba umwana w'umuntu akubwira ngo umurindira aha n'aha akaba ariho umurindira kugira ngo ahagusange Imana nizafata igihe cyo kujya kugushaka aho mutasezeraniye nibwo nahabwaga amagambo yo muri Yesaya 26 reka naho tuhasome ariko tutaretse kuvuga ngo hahandi muri Ezira twahibagiwe Yesaya 26 umurongo wa kangahe Sa 26 umurongo wa 7 Inzira y'umukiranutsi ni ugutungana kandi wowe utunganye ni wowe uyobora umukiranutsi mu rugendo inzira y'umukiranutsi ni ugutungana kandi wowe ukiranuka ni wowe uyobora umukiranutsi mu rugendo rwe uyobora umukiranutsi mu rugendo rwe niba Imana ivuga ngo inzira y'umukiranutsi ni ugutungana wowe ukagenda ugahagarara mu nzira z'inzangano ugahagarara mu nzira z'amatiku ugahagarara mu nzira z'amashyari ugahagarara mu nzira y'ubugambanyi n'ubugome wumva yuko iyo nzira Imana iri gushaka yuko mutera intambwe igatera 99 basanganira iyo nzira muzahuriramo ngaho rero noneho ngaho katisha itike yo ku kibuga cy'indege ujye kwiyicarira muri gare nibwo ndamenya neza niba iri jambo Imana yatubwiye koko byaba rifite ikinyuranye niba yakubwiye ngo jya ku kiyaga urambutswa n'ubwato ukajya kwicara muri gare ukajya kwicara ku kibuga cy'indege aho ngaho ntabwo muzigera muhahurira ubwo rero nicyo nabwiraga abantu nyiraho hantu mbwira abahanuzi bahanura iby'Imana bakomera Imana umugambi wayo irawukomeje irimanukiye kuko ndibuka aha hantu iki kintu ngiye kubabwira nakigishirijweho reka nkivuge kubera yuko ntawe cyabayeho ninge cyabayeho ariko kwari kugira ngo Imana inyigishe nababwiye yuko nari ifite recommandation y'uturere kuko najyaga byari ngombwa yuko recommandation zituruka i Musanze ndamubwira bikaba ngombwa yuko ujya ku karere ahantu runaka bo noneho wabibamenyesheje ndavuga inti none se uyu mupaziteri nzamubwirwa n'iki ya telefonye umushumba w'Imusanze aramubwira ati ngewe ntabwo nkishaka bavuga butumwa ngewe kwa nari numvise ibyo avuze narasetse kuko nge kugwange ruhande ntago nari ngiye mwivuga butumwa ari ubundi butunzi nanubwo nari ngiye mwivuga butumwa ari izindi ndamu nari ngiye mwivuga butumwa ari uko Imana iri kumpata kujyayo no kuyivugira kugwange ruhande rero numva aranduhuye ahubwo rwose ndavuga inti yaba bose bambwiraga gutyo wumva ubuswa nari ifite ndavuga inti yaba bose bambwiraga gutyo Imana ntimbareho urubanza ahubwo ikumva yuko nge ntako ntagize ngo mbashe kuba nayitumikira ndangije rero nibwo arongera atelefona umushumba w'ururembo rwa Bugesera arangije umushumba w'ururembo rwa Bugesera nawe amubwira wagira ngo hari inama yari yarakozwe nawe amubwira nk'uko uwo nguwo w'Imusanze yamubwiye ndangije rero ubwo ngubwo nibwo niturije nyuma yaho cyakora w'akarere ka Nyagatare we ntago bamuvugishije ariko nzika ndangije rero nibwo nagiye ngeze Nyanza y'Ikicukiye ngiye ahantu mu Bugesera ubwo nibwo nagiye ndavuga inti rero shoferi ndiko n'amasaha yafashe nitugera tumukimara kwambuka Nyabarongo urusengero turageraho abari huza kusiga kubera ko ndikona amasaha yafashe ubu nashaka kujya guteranira mu Bugesera aho bita Inyamata none ubwo ngubwo rero tukihagera aravuga ati urusengero n'urunguru niba hari handitseho niba urusengero rwa Karumuna ndangije rero nibwo nagiye mu rusengero ntanga recommandation nkicara mbona umuvugizi Karuranga mbona arinjiye arafite ibitabo aragenda aricara imbere ntago yari yateguje arangije rero ubwo ngiye narunamye ndisengera ntegereje yuko bari buze kumpa karibu ubwo aho nunamutse batangije amateraniro ubwo ngubwo ntegeza ko bavuga ati hari umushyitsi waturutse ibyumba reka da ntegeza ko bavuga ati hari umuntu wazanye recommandation nahaguruka dusuhuze reka da ibyo byose ntibyaboneka ndangije rero nibwo amateraniro araba turasohoka nari mufitiye ubutumwa butatu ndavuga bubiri ubundi bwo nta nubwo nanakwigwa ninjiramo
ndangije naramubwiye nti nawe mbafite ubutumwa ariko nanibazaga naho nzanamubonera nkabona ntanahazi ariko Imana yo yarizi uburyo nzamubonamo. Ndangije twagiye hirya y'imodoka ye mubwira iki kintu cy'intama zitegekeshwe igitugu n'umwaga, ndavuga nti Imana ibabajwe nuko hari abantu, kuko numvaga nimbivuga naringira ubuntu bwo kubibwira uwo mu nzego zo hejuru, nkumva yuko n'ubundi ategeka abo mu nzego zo hasi, nkumva byakoroha kuruta uko nabibwira mwarimu, nabibwira pasiteri, nabibwira mbese wenda wa paruwasi, ibintu nk'ibyo. Ndangije ndavuga nubwo niba naniye n'umuvugizi ntiwenda yaba ari Imana hari yaba yanzaniye, ntereka byose mbimubwire. Mubwira ibyo ngibyo by'intuza byo muri Ezekiel ibice 34 uko intama zitegekeshwe igitugu n'umwaga, uko Imana ibabajwe nuko habuze abashaka intama zazimiye, uko Imana ibabajwe nuko hari izavunitse ntihaboneka bari kuzunga, uko Imana ibabajwe yuko hari abari kuzitegekesha igitugu n'umwaga zikaba iminyago y'inyamaswa. Ubwo icyo ngicyo ni icyambere. Nongera muha bwa butumwa narabutambukije nyine nabwo bwo muri Marake ibice 3 uhereye ku murongo w'10 wakongera ukahadusomera. Maraki igice cya 3 umurongo wa 10 iravuga ngo nimuzane imigabane kimwe mu 10 ishyitse mubishyire mu bubiko inzu yanjye ibemo ibyo kurya, ngaho ni mubingeragereshe niko Uwiteka Nyiringabo avuga, murebe ko ntazabagomorora imigomero yo mu ijuru nkabasukira umugisha mukabura aho mukwiza. Imana ibaha umugisha. Ubwo icyo kintu rero kugira ngo ibyo bintu iyo Bibiliya imbumbukire imbere, nibwo nagiye kubona mbona abantu bari gukoropesha amata bashishikaye banezerewe bishimye. Noneho ndavuga nti ko Mana we nibingibi ni ibiki? Numva ijwi rivuga ngo wowe ibyo ubona ngo wowe uri kubona ari ibiki, ntisibuko ko habuza abayanywa. Ijwi rirambwira ngo ibyo ubona bikubabaje niko mbabajwe n'indushyi, ipfubyi n'abapfakazi barenganiye mu itorero. Ubwo rero nibwo nagiye kubona mbona icyo gitabo cya Maraki kimbumbukiye imbere ngo munzanire imigabane ya kimwe mu 10 ishyitse inzu yanjye ibemo ibyo kurya. Icyo gihe rero cyakora Imana ishimwe, hari icyo uwo muyobozi yari yarakozeho, hari ahantu batari bakigurishiriza ibya 10 mu ntuza mu rusengero. Kuko icyo gihe ikintu cyababazaga Imana nuko nubundi niba hari ibyaje nubundi wa wundi ufite ubushobozi ari we wabiguraga akajya kubirya, yandushyi yapfubyi wa mupfakazi wa wundi waburaye wa wundi nubundi maze kabira atarya nubundi ntacyo yatahanaga, yaratahaga nubundi akigunga akaburara kandi yavuye mu nzu y'Imana, kandi atari uko abantu batatuye ibyo kurya. Noneho ubwo ngubwo rero nabonye rwose byaragabanutse byo kuvuga ngo baragurishiriza mu nsengero, ariko icyo kintu cyari kibabaje Imana cyane, ikintu cyo kugurishiriza mu nsengero kandi harimo indushyi, harimo abababaye, harimo abashonje. Imana yo mu ijuru rero ikindi cya gatatu cyo nubwo ntakwirwa nkivuga, ndashaka kugira ngo noneho mbabwire ishuri nahahuriye naryo, ari cyo shaka guhugura abantu babahanuzi, abantu barisha impano ukagira ngo hari ikiguzi baziguze. Nge nabwiye abantu ngo niba ushaka kwishyuza Imana ukavuga ngo niba ngo bagutumiye ngo nimwohereze itike, niba bagutumiye ngo nimuzane iki n'iki, nigutuma uri ku gisasiro cy'uburwayi uzatumiza itike nta rubanza ruriho, nigutuma uri mu bitaro uzatumiza itike nta rubanza rukuriho. Ariko Imana iragutuma uri muzima, ufite amaguru n'amaboko, ufite ingingo zombi, ngo keretse ngo mwohereze itike ngo mbone ubujya ngo mbone ubuza ngo kubaririmbira. Hariho n'umuntu yigeze kumbwira rwose numva twari tunabishwaniye cyane, arambwira ngo navuye ngo kuririmba ngahantu ngo ndangire ngo ntibashyiraho ngagaseke ngo ko kugira ngo baduherekeze. Ndagire ndamubwiye ntako ushyize mu gaciro uhereye mu bworo bw'ikirenge ukagera mu gitwariro, uruwo kubaza ngo ntago bashyize agaseke, urajya ngo uhembwe n'abantu ko Imana yagutumye, ubundi umuntu yagutumye wowe tumikira Imana yagutumye, wikwishyuza abantu nkaho hari icyo wagiye kubamarira. Imana ubwayo niyo yagutumye, uhere kugera ahantu ngo wishyuza abantu. Rwose abavuga butumwa ntibanyumve nabi, n'abahanuzi ntibanyumve nabi, ngende kuvuga iby'Imana yambwiye n'umukwabu kandi n'uburyo yari nababaye. Noneho ngenda avuga intise mu by'ukuri akaguru ubwako rero n'iginyu ubwajyo ntiwabona yurigura mpaswa akaguru.
noneho byongeye ntabwo wavuga ngo akaboko urabona insimburangingo zako wazigura uruzi yaba n'isi yose yaguteranyiriza ariko ukongera ukabona akaboko byajya byoroha. Ariko byongeye n'uyu mwuka muba muri kuvugisha ibitagira umumaro, ugiye mu bitaro ukareba uburyo bomboni yishyurwa ku munsi, ntabwo wakongera kuvuga ngo nzongera kuyivugira ari uko ngo mwantangiye itike. Ntugire ngo abo bagutangiye itike hari ahandi hantu bagiye gucukura ikinombe cyayo. Ni yandushyi, ni wa mupfakazi, ni yapfubyi, ni babatishoboye bagiye baterateranya. Nawe shyira mu gaciro niba wumva uri kugenda ukaririmba ugatahana ibihumbi za magana, ugatahana za mirongo ingahe, nkongera kugaruka kuri uwo muvuga butumwa avuze ngo nitangishije ibi nibi, kandi muri ibyo ngibyo impamvu bavuga ngo nitangishije ibi nibi bikaba byinshi ni n'iterabwoba banashyiramo, kavuga ngo tanga ngo ikintu kirakora Imana ku mutima. Ikintu kirakora Imana ku mutima udakiranutse, wumva yuko Imana ikenye ku buryo wavuga ngo uragira icyo yiha ngo irinde gukorwa ku mutima n'ikintu watanze. Ibyo ngibyo byo kugira ngo mwitangishe ibintu bahaboneka ibintu byinshi mubona ibyo mugabana, ntago muzi neza n'ubu Imana ibabajwe nazirandushye nipfubye n'abapfakazi barimo. Icyo ngicyo rero nashaka kugira ngo mbabwire ngo Imana ijya kukinyigisha kugira ngo nkivuga nifuhe n'umwaga. Sinari ndi n'umuvugizi, si yari afite imodoka, naramubajije ntese navuze ntereyo ntibampe recommandation ni kuko n'ubundi ubutumwa buracyakomeje, nti kuko iyo recommandation nzayikoresha n'ahandi banashaka no kuyiburaye. Ngize amahirwe mbona barayibonye, ndamubaza ntise muragera i Kigali ngo mungeze i Kigali. Ako ngiye kuko nari narigishijwe gukorera Imana nkoze mu butunzi bwanjye, naba ntabwo mfite nkaguma hondi, nari nagiye mfite itiki njyana n'ingarura. Iki kintu ndagira ngo nyibabwire mu cyumve neza mwumva uburyo kigoranye. Iyo nza kugenda nta tiki njyana n'ingarura ngo ngiye mwivuga butumwa, ndi kubwira abandi bamenyeye kurisha impano ngo ngiye aha naha ngiye kuzana iki niki, mugafata n'amadeni ngo tuzishyura tuvuye aha naha, ndi kugira ngo nyibasobanurire nuko Imana itari yabacanaho umukwabo. None ubwo ngubwo ngeze nibwo namubwiyaga ntise muragera i Kigali ngo munyigize imbere. Ati oya, ati ndagarukira, ati Nyanza ya Kicukira. Ndabizi ko hagengwa n'amafaranga 500. Ndavuga inti ni munyigize imbere. Nibwo twagendaga tugeze nka hano muri uru ruhande, aranyereka ati gare ngiriya, mva mu modoka ndambuka njya gutega. Muvandimwe ndi imbere y'Imana, nawe nubwo yaba ari kubyumva, ariko ntago namurenganya, ni Imana yari iri kunyigisha kugira ngo umunsi nk'uyu nguyu mbashe gusobanurira abahanuzi n'abantu barisha impano n'abantu bari gushaka indamu umuntu uza mu matorero, batazi yuko nyamara abantu benshi ari inzahare zizahariye mu itorero, bari kuza mu itorero bashaka kuruhukiramo, bakaza mu itorero bashaka kugira ngo bahabonera amahoro, azava mu rugo ari guhunga gahinda, nagera mu ntuza mu nzu y'Imana namwo agasange kuko mu byukuri murebe ukuntu mwabungabunga umutekano w'intama maze intama zigubwe neza. Noneho ubwo ngubwo ntabwo yigeze avuga ati wenda uyu muntu yavuye kuri iyi paruwasi yiniyi nta n'icyayi yabonye kandi yaturutse ibyumba. Murumva kuva ibyumba no mu Bugesera sara mu rugendo rurerure, ntabwo yigeze avuga ati wenda akira 500 uze kunywa icyayi. Wumva uburyo Imana yigisha. Naragiye ngeze mu ntuza aho Nyanza ndatega, ndagenda ngera muri gare y'i Kigali, ndiyakira, maje kwiyakira ndatega ndataha. Oya tubwizanye ibyumba urabwiriza? Oya nari kubwiriza se gute kandi ndi kukuvuga ngo recommandation nkimara kuyohereza kwa kundi baba bari hijya mu bikari, umuvugizi Karuranga yarinjiye. Mu kwinjira wawe ukivuze ntabwo n'abarenganyije, ntabwo waba ukivuze nabo ubwabo kuko yarabatunguye, nta nubwumva yabaza kubateguza, wenda baba baranamutekeye nkanjye nkaboneraho n'urugero, ariko we yarabatunguye, wenda yashaka kugira ngo kandi cyako nanjye ibintu naboneye aho ngaho navuze nti mu matorero habamo uburangare. Urusengero rwo ntwababwiye ubutumwa, ariko Karuranga we wabumubwiye? Ngewe dusohoka imodoka yari hariya, ndababwiye nti bafite ubutumwa, nari bafite bari butatu, tujya inyuma y'imodoka. Ko wabivuze byose ndabyibuka, ndabumutekerereza. Ariko nyine nk'umuntu Imana yari yamutumyeho, nta nubwo aguhaye agatike habe no tuzi.
wamurenganya ari kukuvuga ngo ni ishuri Imana yavuze ngo uwo izakoresha ibikomeye izamucisha mu bikomeye kandi yari kugira ngo inyigishe ngo nzabwire abahanuzi. Ikibazo si icyo cy'umunyeshuri, reka tujye ku kibazo cy'uwo mwarimu. Aba barimu bo baba bitegura kuzakira nabo umunsi Imana izazana abandi barimo bo kubigisha. Imana yamushyizemo ntuza kunangirwa umutima kugira ngo ireko nivovota. Oya, ntabwo Imana niyo cyo n'ikibi nta n'uwigikoresha, ahubwo umuntu abasanzwe ari mubi ni kunangirwa umutima, ntago ari Imana ibikora ngo izibwire Pamfile ngo wemuha ngo bigisambo. N'ubusanzwe ubusangwa ngiye musanganywe, ahubwo nyine wowe ukaza kugira ngo ugeragerezwe ku gisambo gisanzwe. Erega hari abantu bumva na iryo jambo ryo kunangirwa umutima bakagira ngo nuko nk'urugero nka Farawo Imana atashaka ko akizwa. Ntabwo ari byo, ahubwo n'ubusanzwe ari ijambo navuze ndisoma ninjoro riri muri Matayo, Yesu avuga kuri izi nkuru za isundi wabisoma ko ntacyo bitwaye ko turi mu ijambo ry'Imana, abantu bajya bareka tunaruhukiremo. Nukuri nawe wavuze umwanya munini, abantu rero bavuga ati ariko Pamfile ba wavuze cyane ntago muzi kuvuga sha nutanamaye nutuzi ngo nsomeho. Si nk'ibyo byose ubu ngewe iyo umuntu avuga ndi imbere ndamwumva ukuntu biba bigoye, ariko Yesu ari gusobanura ibya wa mugani w'umubibyi, ari kubisobanura nibwo abigishwa be bamubaza ikibazo akabasobanurira, ari ryo byamuca kubasobanurira gusoma. Ngo babajije Yesu abigishwa be kuki ngo kuki abwirira abantu mu migani. Nicyo kintu gikomeye, ngo abigishwa baramwegera, ndi mu Matayo 13:10. Abigishwa baramwegera baramubaza bati ni iki gituma ubigishiriza mu migani? Arabasubiza ati mwebweho mwahawe kumenya iby'ubwiru bw'Imana bwo mu ijuru, ariko bo ntibabihawe. Kuko ufite wese azahabwa kandi akarushirizwaho, ariko udafite wese azakwa icyo yari afite. Igituma mbigishiriza mu migani ni iki? Nuko iyo barebye ntibitegereza, niyo bumvishe batumva kandi ntibasobanukirwa. Iyi niyo mpamvu yatumaga Yesu ababwira mu migani ko n'ubundi arabizi ko naho yahonda amabuye ntibari bwumve. Kuko arakomeza akavuga ngo ndetse ibyo yose yahanuye bibasohoyeho ngo kumva muzumva ariko ntimuzasobanukirwa, kureba muzareba ariko ntimuzabibona, kuko imitima y'ubwoko ifite ibinure. Uzi ko indwara nyinshi z'imitima ziterwa nuko imitima atangiye kuza ibinure ntubu gitera neza, amatwi yabo akaba ari ibihuri, amaso yabo bakayahumiriza ngo batarebesha amaso, batumisha amatwi, batamisha umutima, bagahindukira mu bakiza. Urumva iyi niyo mpamvu akenshi biri tkoresha ijambo rwa ngo namunangiye umutima, ni ukubera ko n'ubusanzwe umutima uranangiye, ahubwo yagira ngo guhumurize. Wowe nyagutumwa, wowe muhanuzi, wowe Mose n'abandi bameze gutyo. Ariko n'ubusanzwe uno muntu nuko ateye. Ntabwo rero Yesu yangaga kubabwiriza ubutumwa bwiza kuko adashaka ko bakizwa, oya, ahubwo niko bateye. Ahubwo wowe utabizi wakeka ko Yesu wenda banga. Ari nacyo nk'icyo nakubwiraga kivuga ngo Imana ikamunangira umutima. Ntabwo ari ko idashaka ko akizwa, nta nubwo ari ko Imana ishaka ko umuntu akora ikibi. Ahubwo ubusanzwe nyine umutima we ni mubi, ariko wowe bikubwira kugira ngo iguhumurize utagwa. Twikomereza. Njyewe impamvu mbitekereza yuko atari we nuko Imana hari ibyo yambwiye ku bahanuzi no kubavuga butumwa. Yego. Nkatekereza nti uyu mutego Imana igaragaza ikintu ibona hari benshi bazakigwamo. Iyo nza kuva Ibyumba nkagera muri Bugesera mfite itiki njyana ikantereka kuri urwo rusengero. Yego. Mu by'ukuri nari gusabiriza cyane, nari kuhava ntengo subira Ibyumba mu rusengero nta tike bampaye, n'uwo muvugizi tugendanye nta tike yampaye. Ntabwo nari kugera muri Nyanza ya Kicukiro nkatangira nkavuga naje mu nzu y'Imana, naje muvuga natangira nkajya muri detail nkagira ubuhe. Ariko ngiye impamvu mbona iki kintu Imana yaragikoreye kugira ngo nzakimenyeshe
abandi mu by'ukuri nicyo twiga kugira ngo tuzagirire umumaro abandi. We Kuko wizemo iki rero? njyewe ikintu nizemo niba Imana igutumye ntabwo ari umuntu ugutumye. Yego. Niba nanjye mu Bugesera nta wari umbwiye ngo vayo. Niba nanjye wiza kuremerera abantu ngo bagwa amatike. Oya nta n'igihe nanabatacyo kuvuga njye n'ishuro nyinshi burya buri muntu afite uko yahamagawe. Buriya n'abantu bananyumva ishuro nyinshi niyo ngiye ku mudugudu runaka. Kwa kundi baguha rwose pe hari baguha intuza koko agatike pe cyangwa amazi koko yo mu rugendo. Hako sinjya nkora ikosa ryo kuvuga ngo ituro nakuye aho ngaho ndarirengana no kwirembo. Ese wateranira ahantu hatari imbabare cyangwa hatari indushyi cyangwa hatari sinzi ngiye ukuntu nteye mba numva umutima guri kunyemeza gukora ikintu runaka. Abantu wenda bose ntago bateye kimwe ariko ngiye mu bihe mpagazemo iyo ngiye mwivuga butumwa nkajyana itike yanjye njyana n'ingarura nkagerayo kwa kundi bashyiraho agaseke bakagira icyo bampereza njya kubona nkabona imbabare nkajya kubona nkumva ndi guhatwa mbese nkumva mbuza amahoro. Buriya ari ikintu mvuga nk'abantu ntago Imana ntago abantu mbese babohoka kimwe. Uzi ko mperutse kujya i Kigali nkabona isaha nziza buraka kaboko nambaye isaha kabegwa mbona isaha nziza wagira ngo ikoze mu ntuza muri zahabu nziza y'umuhondo ndangije ndayihamagaza ndayigura baranayinyabika ndareba mbona ndaberewe nandetse bananyaka n'amafaranga numva ayo mafaranga ni kuri ngewe ni makeya ariko mu by'ukuri nko mu gihe nagakuye mu isakoshi ngo nishyure numva ijwi rimbwira ngo stop ubwo yaba ari ubwibone. Ndebye koko ukuntu iri kubengerana ndebe ukuntu wajya ugenda gucya isaha koko iri kugaragara ndabwira ngo kufite telefone hakaba harimo isaha mbere yo kureba ku kaboko no gukora mu isakoshi cyangwa no kujya ngo ure kuri telefone. Nabamba amasaha menshi nago bayarebaho no murimbo. Simbizi ngewe muri make iyo saha ndajya ngubwire ngo yari ya bitatu yari isaha y'umuhondo nziza ibereye akaboko kanje mu by'ukuri ariko Imana nahise numvishijwe rihita rivuga ntago ubyemerera. Erega nawe impamvu yari guteye kwigura suku kugira ngo ujye urebaho igihe gari ubwibone kwanga akaboko kabe. Nanjye nari nkakunze icyo cyakora koko pe. Erega Imana igenzura imitima ikayimenya. Ubwo rero niyo mpamvu hari ibyo twebwe rwose tuba tutemera njya nkunda kubwira abagenzi bajya mu ijungo twe dufite amapingu abatatwemerera kujya aho twishakiye no kwikorera ibyo twiboneye byose. None ubwo ngubwo rero nibyo mpamvu navugaga ngo ngewe uyu muvugizi sinamurebaho reba karuranga nawe kandi nawe ubwawe cyangwa n'umuturage ubwe usibye no kuba ari n'umuvugizi ntabwo yabura n'amafaranga 1000 ngaho umuntu rwose atijya kunywa icyayi. Ntabwo yaguha kuko ayakuye mu mutungo we ayagwa mu mutungo w'itorero nta nubwo si yari no kuyasabira. Hari nk'ibintu wenda nyankunda kumva muri leta rwo babivuga kumva wenda nka president arabaza ba meya na ba gitifu niki gituma ibi bintu bitakozwe sa amafaranga yagomba kubikora na ya leta kuki bitakozwe wa mugani ubundi niki gitera aba pastor kudafasha abakene ko atari umutungo wanyu mukoramo kuko ubundi ari umutungo w'itorero ariko benshi barabihimye nta duturusho ko abakene tukiba mu nsengero nyinshi.